Ndakoze cyane. Ifatwa rya Majoro Karikisi Sankara bamwe wenda cyangwa se leta y'u Rwanda ifata nkaho ari igikorwa wenda yumva yishimye, ndetse ko itigeze nishima kuko ngira ngo wenda batabizi ntabwo babashije kubimenya, ariko ntabwo yigeze yishimira ngo biririmbe cyane kuko bazi neza yuko ahubwo ari ifatwa rya Sankara ntabwo rizaborohera. Aho niho tugiye rero gusesengura dushaka kubisobanura neza impamvu. Buriya ikigaragara cyo ahubwo Sankara atangiye urundi rugamba rushya rukomeye cyane kandi rwiza, kuko urugamba rurwanirwa mu buryo butandukanye. Aha ndagira ngo nisobanure neza. Urugamba atangiye ni urugamba rw'ubutabera, agiye kuburana nabo, nimba bazanamujyana mu rukiko cyangwa bazamukoresha ibindi kuko hari mu maboko yabo. Ikigaragara rero nuko kiri ibintu hanze akabatamaza. Ikintu cyo gutamaza rero ntabwo ari ikintu gishyashya kuri Nsabimana Karikisi Sankara. Aho niho nshaka no kugira ngo nsobanure neza, kuko buriya ahangaha byanaba byiza umuntu atanze amateka make y'ukuntu y'uburyo Sankara wenda nge muzimo mu buryo busanzwe bwanjye, n'uburyo ntekereza ko urubanza rwe ruzaba urubanza rukomeye cyane, rumwe mu manza zizakora amateka kandi rukaba urubanza ruzatuma politike y'u Rwanda inahinduka cyane. Biriya rero niyo mpamvu ubona kwishima kwabo kwababanye guke cyane, akaba ari nayo mpamvu hamba mu maranya minsi irenga 10 bataramujyana imbere y'ubutabera, kubera ko nta dosiye barimo barayihimba ubu ngubu, ariko bararya barimenge baramutorotira ngo akunde azemera ibiki, wenda arabyemerera aho babikoreye, ariko mu rukiko bizaba ibindi. Kugira ngo wenda byo bisobanuke neza rero, reka wenda se nkubaha amateka make njye ubwanjye nzi kuri Nsabimana Karikisi Sankara. Njye muzi kuva muri 2004, muzi mu ngando, turi mu ngando, njye nari ndi Musanze wari Kinigi Busogo. Hanyuma tuza gupasingira hamwe ku Musanze, ndamumenya ubu hari amarore twabaga dufite muri ibyo bikorwa. Impamvu nayo namumenye kuko ntabwo ari abantu bose uhita umenya mubonanye kabiri cyangwa kangahe. Hanyuma nyuma y'ingando tujya kwiga muri Kaminuza y'u Rwanda, tuhahurira tugahura tukasuza tukaganira. Ahagana muri mu mwaka w'ibihumbi 2007 nibwo twagiranye noneho umubano wihariye. Icyo gihe yari umuyobozi w'abanyeshuri, yari representant wa faculté ya droit. Gihendo umunyeshuri usanzwe wikorera utwanjye ndi umuntu aho, ariko turabana mu buryo busanzwe bukomeye kuko twahuraga hafi buri munsi. Hoya ni na buri munsi kuko yaho yigiraga kuri restaurant niho nari ntuye muri vuba, birumvikana twarabonanaga buri munsi. Noneho tukagira n'akarusho ko gusangira no muri restaurant imwe mu Cyarabu, urumva twahuraga buri munsi. Aho niho yambwije ukuri, menya ibintu byinshi cyane kuri we n'imigambi yari afite. Ni umuntu w'umurevolutionnaire koko ku buryo bugaragara kandi utarabihishaga, kandi wabwishaga ukuri ku kintu icyo ari cyo cyose. Yagusobanuriraga ibitagenda mu gihugu kandi ukabona nibyo, kandi akabivuga ashize amanga, akabibwira abantu batandukanye. So ubwo aho ngaho rero nk'ukomeza imbere uburyo yabitangiyemo, yavugaga icyo gihe ubundi iyo yakuganizaga yakwerekaga ko hari uburyo bundi bwo gucalenjinga FPR, bwo kuvuguruza FPR hakoreshejwe ishyaka ryari risanzwe rihari ryitwa IDPR. Iryo shyaka niryo rero yakoresheje n'imbaraga yarafite muri kaminuza icyo gihe nka representant wa faculté ya droit, abasha kwigarurira abandi ba representant amafaculté menshi akomeye. Representant wa faculté ya science w'icyo gihe yarafite nk'ibihumbi 3 by'abanyeshuri. Representant wa faculté ya SCSG cyangwa SCG yarafite nk'ibihumbi 4-5. Nawe yarafite nk'igihumbi, bose hamwe byari nk'ibihumbi 8-9. Abo bantu bahari yarabigaruriye, baragiye mu nzego z'iryo shyaka rya IDPR, ryari ishyaka ryanditse riri mu gihugu, ariko bashaka kuriha imbaraga zidasanzwe. Ibintu barabikoze banabigeraho, barishyira rwose ku ntara zose zirakora, no mu mirenge no mu turere twose ishyaka rirakora, rigira ingufu. Barabimenya nyine, burabyumva bazamaneko cyo bakoze. Bararishenye bahera hejuru babakishamo ibice, bazana rero kuri Sankara. Hari naho ibibazo byaje kubera ikibazo. Haje kuba ikibazo gikomeye muri kaminuza yose, ku buryo byabaye ngombwa ko bateranya Sena Academique, inama idasanzwe y'ubuyobozi bukuru bwa kaminuza, biga kuri discipline ya Sankara wenyine aba ari we uteza icyo kibazo. Cyo ni ikintu gikomeye
kiza kugaragaza n'uburyo agiye guteza ikibazo mu rukiko ahubwo noneho kiruta n'icyo yateje kaminuza kuko kuri kaminuza abatari bahari mbibasobanurire nuko ari we muntu wenyine wasize vocabulaire nshya muri kaminuza nshya kuko hahise havugwa ibintu bidasanzwe umwanzuro rwa Kabamba wari recteur icyo gihe yaravuze ngo Callixte Sabimana ngo yaragiye ngo yatumye kaminuza iba ingouvernable mu gifaransa ungovernable. Icyo kintu kibaho kirandikwa muri arboretum abantu bose barabimenya bati Sankara yaragiye kugira kaminuza ungovernable ingouvernable. Ubwo rero agiye no kugira ahubwo n'u Rwanda ingouvernable kuko agiye kugaragaza neza imikorere mibi ya leta y'u Rwanda mu nkiko. Ubwo rero bamwitege bazamubonera aho ngaho bamenye Sankara uwo ari we. Ubwo icyo ni igitego cya mbere atsindiye muri kaminuza nubwo birirwa bamusebya ngo baramwirukanye bagize bate, ariko abanyeshuri ba kaminuza babibonyemo ikintu gikomeye cy'ubutwari bukomeye. Ibyo ntibanamwirukanye bamukati bari bamuhagaritse imyaka ihari 2 arabona atazabivamo yigira muri yo karagenda ararangiza ibindi yakomeza ubuzima bwe mu bundi buryo. So Sankara rero ibikorwa bye yewe by'umwihariko uyu mwaka wose twamaranye aho ngaho tubonana buri munsi yambwiraga ibintu byinshi tukaganira ibintu byinshi cyane kuri icyo kintu yararimo ibyo bikorwa bise yararimo akanyereka abantu benshi cyane by'umwihariko yananyeretse umugabo umusaza Rwisereka. Abantu benshi ntabwo banamuzi cyane ariko Rwisereka nawe buriya ni umurevolutionnaire wari ukomeye cyane, yari afite akabari haruguru ya kaminuza ahantu bita haruguru ya Credo. So rero abatahazi bajya banamenya nayo mateka ko yabayeho gutyo anjyanayo tukaganira kubona ari umusaza ugira inama urubyiruko hari abana b'urubyiruko nyine ubona bashaka bafite inyota y'impinduka kandi impinduka ni uko amakosa yose yabereye muri kaminuza twararebaga yabaga agaragara. Rwisereka yabaga yabonye. So Rwisereka ariko akaba yarari kumwe na ba Frank Habineza birumvikana ariko agakunda idées révolutionnaires zose. So agafatanya rero agatanga ibitekerezo cyane ibitekerezo ba Sankara n'abandi benshi batandukanye bakahakunda rero akakugira ariko ngo tugere cyo kuganiriza umusaza tukajyayo Rwisereka akabaganiriza ibintu rwose by'ubwenge byinshi cyane ko yabaga abonye abana bakizamuka nabo umuntu mbese yari umuntu rwose ufite ibitekerezo ushaka ko ibintu bihinduka mu gihugu kandi ubona afitemo urubyiruko icyizere gikomeye cyane. Ako kantu karabaye tukajyayo tukaganira ibitekerezo nibwo nabashije kumenya Rwisereka nyuma nawe kongera kumumenya bamuciye umutwe nibuka kuko umenya ko ari we Rwisereka watuganirizaga ibitekerezo bifite imbaraga nyinshi cyane. Ubwo rero aho ngaho kuri iyo background bahaye kuri Sankara biragaragaza cyangwa birerekana ko urugamba atangiye rw'ubutabera ruzarusha aho urwo ngurwo yari yaratangiye na mbere. Ubwo rero nyuma yaho nibwo yaje gukomeza ibindi bikorwa bye biko abandi bazi banamenye nyuma we nibyo nibyo bamwe batamenye ariko hari ibindi yakomeje abandi bazi birimo no kubohora igihugu. Ibyo rero ntabwo byahagaze nabyo kuko urubyiruko ruracyahari kandi n'ubuyobozi bw'urwego yakoreragamo burahari byose ku buryo dutekereza ko abanyarwanda bakwiye gucika intege ngo bavuge ngo karabaye ahubwo ahinduye imirimo agiye gukora imirimo mu bundi buryo budasanzwe. Aha ngaha ndumva aho nabandikiye aho nkagaruka rero no kuri rwa rugendo navugaga rwa Perezida wa Repubulika mu burere mu turere dutandukanye avuga ko bafite ikibazo cy'umuriro bashobora ngo ntagomba gukinisha umuriro. Icyo kintu ngira ngo hari n'ukuntu binagaragara njye nkunda kwitegereza cyane no mu mafoto uburyo aba asuhuzamo abaturage yabasuzuguye akaboko k'imoso birazira n'agasuzuguro ajya abanza anarebe n'icyakora icyo ari cyo n'uburyo agikoramo ntabwo ari kuri abasuhuza abaturage bubashye gasuzuguro abasuhuza kuriya kose ntimukajye mubibona neza ya n'agasuzuguro kabi cyane yenda yikoreye abasirikare benshi cyane n'imbunda nyinshi ngo yerekane ko ntawe uzakoraho biriya bintu biragaragaza ubwoba. Sankara yari ku kazi ntibagire ikibazo cya Sankara ari ku kazi kandi ahubwo abandi nabo bakora kabo buri wese akora ibye kandi abikore n'umutima ukunda u Rwanda ushakira u Rwanda neza. Naho ubundi kigaragara cyo Perezida Kagame w'ibyo arimo akora yirukanka muri turere twose ashaka kwerekana ko imbaraga n'ibindi bintu byinshi mu ubwoba. Ayo mahanga ntiyavanyeho ibyo bitekerezo byayo aracyabifite ahubwo bongera imbaraga abagomba kuzongera buri wese mu rwego rwe niyongera imbaraga kuko abaturage bo ntacyo baba batakoze buri ariya mashyi bamukomera n'ibindi byose barabizi nabo ubwabo basanzwe babizi yuko ari ukumuhema barabimenyereye. Bivuga ngo rero ubwo buri wese ngiye namukangurira gukora icyo agomba gukora. Abaturage bo bazi icyo bagomba gukora. Ikibazo wenda gishobora kuba kiri ahandi hantu tugomba kumenya twitonze ariko abaturage bo mu bihorere mu bareke bikomera amashyi uko bashoboye rwose
kuko nta kindi bakora ariko buri wese wabandi buri wese mu rwego rwe, umunyapolitike nakora politiki inoze yihutisha ibintu, umusirikare nakora igisirikare kinoze kihutisha ibintu mu kazi ke, areba inyungu rusange z'abanyarwanda bose, kuko ntawe utabashije kubona neza aho inyungu rusange z'abanyarwanda ziherereye. Ubwo rero nkaba nakangurira abanyarwanda kureba kure, bakamenya neza ibihe turimo ibyo ari byo, bakamenya neza kubisesengura, bakamenya neza gufata icyemezo cya kigabo kandi kizima cyo mu gihe, kugira ngo turusheho kwihutisha impinduramatwara twatangiye kandi igere ku musaruro ufatika. Ndagira ngo rero nanone nongere nkangurire abaryankuna by'umwihariko gukomeza umurimo mwiza cyane barimo bakora mu gihugu hose n'ahandi hose hatandukanye, wo guhugura abanyarwanda no kuba tunganya kugira ngo impinduramatwara yacu gacanzigo igerweho neza kandi mwituze no mu mahoro, kugira ngo tugere ku Rwanda rwiza rumwe tuzaraga abana bacu n'abazadukomokaho, aho amacakubiri azaba atakifite ijambo mu gihugu, aho abayobozi bikanyiza n'ibindi bintu bibi tubona uyu munsi bizaba bitakirangwa mu gihugu, aho umunyarwanda azaba agenda yemye yumva ari fier yo kuba umunyarwanda kandi akaba yumva atekanye mu gihugu cye.